Kandi iyo muri abakene, abana bawe barabadiha, bakwinjira barira, nawe ukabadiha. Ubundi muba mujya ukabongera umubabaro. Niyo mpamvu igipangu twabagamo na madamu, bazaga kubahemba, baba bafite iminsi mikuru, indi miryango bakabatumira, ariko twe ntibadutumire. Madamu akahita ajya mu nzu n'abana bakikingira, nanjye nkaba ntarasa. Abana banjye barabakubitaga simvuge, kuko wibeshya ukavuga nyir'igipangu yakwirukana, kandi uhita ujya gukodesha amezi 2, uravumiriya. Igihe urimo ni icyo guceceka, wisakuza, ntawe utera imbabazi.